How are you? Urarangije. Data we, kamanze ndya unywe undi mubyimba umwe gusa. Oya, nanjye. Umwe gusa, nuko numva umwe ejo hakaba hagiye kuza undi. Reka haze undi. Ese wahagurutse? Uretse agatari gutora. Humura, nta muntu uraza, nta muntu uraza. Ahubwo ndebera ibyo bikaza, ndebera ryamba ryabitayemo. Kuramo ibyo bibahambira, kuramo ibyo. Mana nyagasani, umutima. Uri kubona se? Zamuka. Byagiye. Zamuka bagura. Gusa nazamuka ntikuruje. Wajya ukikuza hariya se, singutira utwatsi hariya. Oh my God. None ubaye iki kandi? Reba, sinzi ikintu kintu. Mana nyagasani. Ngo iki? Tegera abantu. Oh, no. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Non. Ça dit. Urabona rero ibyo bikanzu ukabinyara kure hatagira nyine abantu baza ta ugasanga ndi kumva muri karitsiye banzi, bagasanga ndi kunya mu gihuru ndagasa. Reba rero, si byo usanga ntiyaguha agakanzu. Yewega, yewega, kunya mu gihuru we, akubu ntibaturoze mwa, baturoze ndagaswe. Njye nanone igitebo cyose mwana. Desha uraruneye kabisa. Ko nkikomeje se ahubwo? Kunya kabisa, kunya ubundi iyo babishyira mu bintu bya mbere biryoha, ibindi byose nta byaryoha nko kunya ndagaswe. Ako waguhaye agakanzu. Agakanzu uragute gahanda? Urabona umugabo w'umunnyi ngo yagoye agakanzu. Kunya ni ukwizihirwa papa wumva. Mbese duhaguruke. Urarangije? Duhaguruke. Ewe data we, kamanze ndya unywe undi mubyimba umwe gusa. Oya, nanjye. Umwe gusa. Yakongera kwikura. Ewe, nuko numva umwe ejo hakaba hagiye kuza undi. Reka haze undi umwe. Ese wahagurutse? Uretse agatari gutode. Kureka abantu ubwoba. Humura, nta muntu uraza, nta muntu uraza. Ahubwo ndebera ibyo bikaza, ndebera ryamba ryabitayemo. Kuramo ibyo bintu gahambira. Nase uri kubona Kuramo ibyo byagiye. bintu. Mana nyagasani, umuzururu. Uri kubona se? Zamuka. Byagiye. Zamuka bagute. Gusa nazamuka ntikuruje. Wajya ukikuza hariya se, singutira utwatsi hariya. Se uba nikuruje no Zamuka gahambira. N'umugore mfatira. Gafatwe wibyo, zamuka. Ako wagira Si uri kubikozamo none wasaka sakumira umwuka byaramo. Hose wowe wamfate yose, vuba tugenda. Zamuka, kazamuke mu buvumo. Nase urusigara. So waretse ko nsigaje indi mibyindi ibiri. Hasigaye umwe sha, hasigaye umwe. Yego sha, kabisa uwo nari ngwaje arahubutse. Ewe data we. Ukunya ni nakujya. Nyamagara gahamba. Nashatse urwandiko. Ewe we, dondebera, nambaye amapantaro abiri. Ngwiki? Njye mba naje nambaye ibipantaro bibiri, nizigamiye wa muntu we ngo ntabe inyama. Nyababo we, sha, noneho njyewe yose yarasigaye. Gira vuba vuba rero, ukora ibyo ukora tugenda. Oh my God. Waye ikibaye? Nyabona, nyabona. Ese ubaye iki kandi? Mana yanjye, ubaye iki se? Igira tureba gusa akasakumira umwuka byara mwigira. None se ubaye iki kandi? Sinzi ikintu kinyishe. Mana nyagasani, birazamura ze turebe, zamura ibyo bigutyaga, ebera cyane bineye nakuzubaga. Mana yanjye, ndagenda ndi kubikorakuramo ibigi koko. Zamura agahanda. Rero ntabwo wowe ureba ikintu cyanjye. Ngo zamura rero, zamura turebe se kandi. Buretse, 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 buretse turebe, buretse birangize kuva rero. Wareba se. Sakumira umwuka byara ngo vivo tugende, nese turagenda maze gutya. Nase. Zamuka tugende gahanda. Uri kugira gutya uzi turagenda uguye kutagataga gutya, turagerayo tugende mwana gabanya. Kubabara. Zamuka tugende gahanda. Uri kubabara nzi none uri kugira ngo mbigere gute none? Hano ndetse nawe. Rero nshobora utumye nshaka no kongera kunnya gahanda. Ngwiki? Uragenda ndagusanga imbere. Urazamuka ariko ntabwo mbwiye ngo ugende. Ese uri kubona nagenda Nakagendeye ku giti gute? kimwe. Ese wajya ureka umujinya? Ugiye kwikuruza muri ruriya runtu wari uri guhatata mu biki koko? Nose wari uragira ngo Uje uri kukayajyana si wowe? Nose nagira njyana amabyi mu kibuno wowe. Nisi yajyana wari urakurasa. Nkagenda nakira abantu se? None ngore ibyago byose utewe. Wowe se ntabwo byakubaho. Cyazamuka ibyo uzamuka. Bino bintu wananeye biri kunuka. Wowe se yawe. Oh my God. Wazamuka ko? Wazamutse niba ushaka amahoro, ukabura Nose atagatangwa urabona tukagenda. ndagenda gute? Urabona umuntu yagize Zamuka kazamuka. Ubu tugiye kubona kuyatwara. Ngo tugende rero, tugende ibyo tugende. Mani, nkubwira utazana ibintu byo kunkurubanga njyewe ni Wowe ihangane nyine basi, mugore mwiza, tugende dore wikuruje mu nzembe niba ari n'inze. Ii, uragiye uri gutagataga uze turavuga ko tuvuye. Ashobora byihoraga. Cyangwa sha hari harimo n'ibindi bintu urambeshya none utangiye kwikoresha ibyo bintu. Ibindi bintu si biki. Eh. Cyakoze ntandi bukukore ibyo bikanzu waneyemo wapi kabisa, ibyo bintu byihorera. Wowe si uwo mwanda wikoreye. Nikoreye ngewe ariko ndi neza, ntacyo gantwaye, ndayabika ndayikuruza ningera mu rugo. Si wajya ureka ubugomo. Ariko se wagenda iyo witegereza ukagera mu rugo ukikuruza ku gatafari ko mukaguri ko mu rugo, ntabwo ari kwikuruza bitabaye ngombwa ngo ujye kwikuruza muri biriya bintu. Ashobora byihorera. Cana tugende gahantu nawe gufunga amapantaro byananiye. Nose Wambwira wowe ibintu urimo we. Nose wanjyanye kwa muganga. Nkujyana kwa muganga urebe ko turi kwa padiri. Niba adadusezeranya uraguma hano uri kugira ute? Shanda umuntu mu watangiye Turutse urusengero ngo tuje ngo kunya. Kunukamwa ko ntacyo njye ndi kugenda neza, ndagera mu rugo nikuruze ku gatafari ku kaguni ko mu rugo da. Uwo mwanda se? Uwo mwanda wowe utagize umwanda nyine ubwo umeze neza basi, cana tugende. Nose wanjyanye. Gusa akasakumira umwuka ikibazo ibyo bikanzu cyaneyemo uruntu nturwaye bundi reberamwa no myanda yabo. Wagira Eba, ubugomo. Tugende wana gabanya amagambo asubiza ko tugiye kwa padiri mwana uniyanga kudusezeranya uri kugenda ugutagataga uradusezeranya uri gutagataga gutyo wakwihanganya ukabumba tukagenda. Nase ubu byambayeho ntabwo uzo ubu hari we wa Noneho uko tubusubika tubwihore tuzasezerana ubutaha. Nari. Ntari ibi ndara ntitikuriye. Tukure se ubundi uratikura utukure. Ubwo ushaka wikoresha ibyo byose kugira ngo naranatikuye rero. Ajya gutikura umutumba.